Hey, waba unukeneye kuba impuguke mu birebana n'ibinyabiziga ukaba utaramenya inzira byanyuramo. Dore inkuru mpamo rero. United Driving School niryo shuri rukumbi rya bigufashamo ukaba wizewe n'inzego zose zikenera abashoferi. Tubigufashamo uhereye ku mategeko y'umuhanda kandi tukakwigisha ibinyabiziga byose kategori zose ukazibikaho nta gutakaza igihe. Kategori yose ukeneye gutsindira tubigufashamo kinyamwuga kandi uretse Kigali. Amashami yacu wayasanga aho uherereye hose mu ntara zigize igihugu cy'u Rwanda kandi muri United Driving School umunyeshuri wacu bari intore.
wadusanga hose mu ntara zigize u Rwanda nyirusizi Rubavu na Nyamasheke mu burengerazuba bw'u Rwanda Bugesera Ngoma Kayonza Nyagatare Nyamata na Kirehe mu burasirazuba bwarwo Imusanze Gakenke na Gicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda Inyanza Nyaruguru Nyamagabe Muhanga na Huye mu ntara y'Amajyepfo muri rusange kandi wadusanga rwagati mu mujyi wa Kigali Remera ariko ikabuga muri iki cyiciro nabwo ntitwatanzwe kuko insinzi yanyu twayigize intego